ma mugi magana cyenda mirongo cyenda na kane kare uko igihugu cyari kimeze mukareba naho kiri uyu munsi mwigeze mutekereza ko kizahagera bareka mbanza mbashimire ku butumire mwampaye kuza kuganira namwe kandi aboneraho umwanya wo kugeza ubutumwa ku banyarwanda no kuganira nabo ku bijyanye n'amateka y'igihugu cyacu cy'u Rwanda amateka maremare ndetse igihe kirekire muri ayo mateka hakaba harabayemo ibyo navuga bitari byiza ku banyarwanda ari politiki mbi guhera kera kuva mu bukoroni nyuma y'ubukoroni kugeza noneho mu gihe cy'imyaka 25 ishize ubundi usangamo igihe kirekire cyane cy'ubuzima butari bwiza ku banyarwanda harimo politiki nziza ariko noneho impinduka zatangiye imyaka 25 ishize ariko izo mpinduka zibona none zihereye ku mateka mabi cyane u Rwanda rwacu birebye nyine byabaye muri 1994 ihohoterwa yicwa ndetse cyane cyane by'abatutsi ariko bidashyize n'abandi banyarwanda batari abatutsi aheza mu by'ukuri icyo navuga byabaye muri 1994 buri munyarwanda wese ahava akagera yaratakaje nta munyarwanda n'umwe nta muntu n'umwe yaba umuyobozi yaba abanyarwanda abaturage basanzwe nta muntu n'umwe wavuga ngo yagize inyungu ubuzima bwe bwahindutse bumera neza mu gihe cya 1994 hari abishe abishwe bose baratakaje ibyo rero nibyo twashingiyeho tuvuga ngo ubuzima bw'abanyarwanda ubuzima bw'igihugu mateka mashya tugomba kubaka agomba kuba atandukanye n'iby'icyo gihe cyose niho rero abantu bahereye twubaka igihugu abanyarwanda gushyira hamwe nanone gushyira na ndetse n'umutima hamwe bakumva ko ibyo byabaye mu mateka atari byo byagombaga kuba ntawe bibereye kuko umuntu wese yaratakaje amateka mashya rero ni ukuvuga ngo buri wese umunyarwanda wese agombe ayagiremo uruhare mu guhindura ubuzima bwe mu guhindura ubuzima bw'igihugu ndabona ko ari byo byagenze ariko byagenze rero muri imyaka 25 ishize usubiza amaso inyuma ukabona abanyarwanda barongeye kubana barongeye kuba umwe barongeye kumva ko bakwiriye gukora igishoboka cyose kugira ngo twubake igihugu cyacu kugera ku mutekano imibanire y'abanyarwanda ubuzima busanzwe bushobora gutera intambwe nziza ubukungu iterambere muri rusange ubu niyo nzira mbona yafashe umurongo abanyarwanda barimo imyaka 25 kuva ahantu habi cyane harengeje bubi kuba tugeze ahantu umunyarwanda ashobora kuvuga ati mfite icyizere cy'ejo hazaza aho tugana n'aha ndabyumva kandi mfite nanjye icyo natanga kugira ngo navuga rero ko ari kugeza nyakubahwa perezida wa repubulika muri iyi myaka 25 nta gushidikanya ko kubaka ubumwe bw'abanyarwanda bakabana mu mahoro ari kimwe mu by'ingenzi u Rwanda rwagezeho nyamara hari abahora bavuga ko bitazaramba nyakubahwa perezida wa repubulika mwizeye nta shiti ko ubumwe bw'abanyarwanda bwashinze imizi ndetse ko nta giteze kuzabuhungabanya no mu myaka iri imbere ibyiza byose tumaze kugeraho
bigomba kuramba kandi bizaramba kubera ko tubigezwaho n'abanyarwanda ubwabo babifite uruhare bumva icyo bakora icyo bashaka kugeraho kuvuga rero ngo ntibizaramba nko kuvuga ngo keretse wenda hazaba impanuka ize yongere cyangwa mu buryo bwayo isenye iby'abantu bubaka ariko icyo ni ikindi kibazo mbere icyo byazize imyumvire mibi n'amateka mabi politike mbi nubwo byinshi byaturuka hanze byabaye bitari byiza bimwe byaturutse hanze cyangwa abantu bo hanze bandi b'ibindi bihugu babigizemo uruhare iyo tuvuga amateka y'ubukoloni tuvuga amateka na nyuma y'ubukoloni imitegekere y'isi ukuntu igenda igira ingaruka ku bihugu bitandukanye harimo n'u Rwanda buriya bishoboka kubera ko mu gihugu ubwacyo abanyagihugu baba batafashe inshingano ku buzima bwabo no ku gihugu cyabo niyo mpamvu bishoboka ntabwo rero nibwira ko hari ibyahinduka ngo bimere nabi biturutse hanze kubera ko mu Rwanda abanyarwanda twateye iriya ntambwe yo kongera kuba igihugu kimwe yo kubangira kuba abanyarwanda umwe no kuba dufite intego ibyo dushaka kugeraho ari twe tubanje turuke inkunga ziva hanze zitandukanye n'ibyo turanabyemera dukorana n'abandi ibindi bihugu muri Afurika na kure izindi ntara z'isi ibyo birakenewe kandi birashimwa iyo twabigezeho ariko tubyumva ko ibyo byose biza byubakira ku maboko yacu no ku mbaraga zacu n'ubushake bwacu n'ibyo umusingi ni uwacu ntabwo ari uw'abandi ntabwo abandi bakubakira umusingi wubakiraho ahubwo baguha inkunga y'ibyo wubakisha umusingi ni twebwe n'abanyarwanda kuramba rero njye numva ari ibintu twakumva ko ari ngombwa kandi bizaba wa mwaka wa 2020 benshi bategereje urageze kuri benshi ntawatinya kuvuga ko byari nk'inzozi nyakubahwa perezida wa repubulika kugira icyerekezo ni kimwe ariko nanone n'ishyirwa mu bikorwa ry'icyo cyerekezo ni ikindi ntamwe mwari ku isonga mu bari bayoboye iki cyerekezo ni izihe mbogamizi mwahuye nazo n'ishyirwa mu bikorwa by'iki cyerekezo birumvikana uhereye kuri aya mateka nari mvuze imyaka turebye mu mwaka w'ibihumbi bibiri ubwabo twahereyeho twubaka icyo cyerekezo cy'imyaka 20 byari ukubaka bundi bushya no gusana kubera ko igihugu mu by'ukuri gisa n'icyahereye ku busa ndetse no hanyuma y'ubusa ubwabyo rero urumva uburemere bwabyo n'ukuntu bigoranye ariko nanone abantu ubwabo biha aho bahera kuko muri bo buri wese harimo umusanzu harimo imbaraga ishobora gukoreshwa kugira ngo ibintu bihinduke gukomera kwabyo rero urakumva nyine no muri aya mateka n'aho twahera abanyarwanda kongera kumva ko dukwiriye kuba umwe amacakubiri kwicana ibindi ibyo ari byo byose ubundi nta mwanya bikwiriye kuba bifite mu bantu mu gihugu cyacu ariko niko byagenze ibisigaye rero ni uko kwa kubaka no gusana ndetse no kubaka ibintu bishya
bishaka imyumvire niho bihera uwa ngo ariko abantu ubundi barumva ikibazo cyari cyo uburemere bwacyo n'uruhare rwabo ndetse naho twifuza kugana nanone ntabwo ariko abantu bose babyumva ariko abenshi mu banyarwanda bibwira ko uhera rero ku mitekerereze niho ingorane ya mbere ihera icya kabiri ingorane yindi iba mu buryo ese niba tubyumva neza niba twumva ikibazo aho duhereye aho tugana dufite n'imbaraga zihagije mu buryo si abantu gusa mvuga ariko noneho no mu byo bakoresha ibyo navugaga byo kubaka amashuri kubaka ibikorwa remezo kubaka ibijyanye n'ubuzima bw'abantu n'ibindi byinshi ntabwo biva mu magambo gusa nta n'ubwo uvuga uti ni ugukora ni ugukora gute ni ugukora agomba kuba afite icyo akoresha uhinga agira isuku uworora agira uburyo agira n'ubwatsi agira aharagira ucuruza agira aho ahera agira ibyo acuruza ayo mikoro nayo yaje mu kibazo ariko uhereye ku myumvire ibikoresho aho niho haba ibibazo ariko nk'uko byavuzwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri abantu baricaye baratekereza ndetse abantu benshi babigiramo uruhare dushyiraho icyo cyerekezo kivuga ngo guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri mu myaka makumyabiri twagenza dute kugira ngo tuvane igihugu cyacu ahatari heza turi tukigeze aheza bishoboka muri iyo myaka makumyabiri nk'uko wabivuze rwose nibyo hari ugutekereza ugashyiraho icyifuzo ugashyiraho icyerekezo biratandukanye no kuvuga ngo urabigeraho kuko hari izo mbogamizi hagati aho ngaho ibintu byinshi bimwe bidaturutse no ku bantu bitewe gusa nuko imiterere y'ikibazo n'imiterere y'ubuzima bikavuga ngo abantu nubwo twumvaga neza ariko ibikoresho uburyo ntabwo bari buhari buhagije bwaba ubwacu butuvuyemo bwaba ubw'abandi dukorana nabo ndetse batera inkunga mu bikorwa byacu ntibyari bihagije ariko nanone ushubije amaso inyuma numva ko n'icyo cyerekezo twageze kure mu ntego twari twihaye wenda ntitwageze ijana ku ijana ntabwo twageze aho ngaho ariko ugeze kuri 80% mirongo inani na gatanu ku ijana hanyuma bifite n'ibyo bisobanuro bivuga ngo hari ibyo tutari twifitemo cyangwa tutashoboye kugeraho kubera impamvu zumvikana ibyo gihe birumvikana wagerageje hanyuma ubwo ufata 25% byari bisigaye ukabyongera ku zindi ntego zigiye gutangira zihereye ku mwaka tugiye kujyamo 2020 niko rero numva bizagenda kandi mbona ari inzira nziza perezida wa repubulika kuko muzi kuri iki cyerekezo makumyabiri bamwe muri twe dutangira kwibuka aho twari turi nka gororiye mugenzi wanjye nibutsa n'abadukurikiye yuko ugenzwa jean pierre kagabo ndi kumwe na mugenzi wanjye gororiye mukabano nka gororiye wari ufite nk'ingiro nk'imyaka irindwi ngenda rifite imyaka 20 nari mukuru nyakubahwa perezida wenda reka turebe n'ibibera hirya no hino ku isi muri imyaka 25 ishize u rwanda rwibohoye u rwanda rwakomeje kugaragara ku ahantu mpuzamahanga ariko iyo urebye ku isi muri iyi minsi hari ibintu byahindutse cyane ibihugu byavuga ati twebwe turakandaje muri demokarasi birimo ibibazo bitandukanye bamwe baravuga bati tuvaneho perezida wacu aho ni muri amerika abandi bati tuve mu muryango w'ubumwe bw'uburayi aho ni mu bwongereza ariko no hirya no hino ku isi nyakubahwa perezida n'ayo masomo afurika ndetse n'u rwanda by'umwihariko dukwiye gukura mu bibera ku isi muri iki gihe hari isomo ry'ingenzi riva muri ibyo byose kugira ngo murabizi aho twahereye
ku myaka 25 ishize muri bibazo byose twakoze byinshi dushoboye igihugu cyose abanyarwanda bose ndetse duterwa n'inkunga abantu baratabara bapfuye hirya no hino dutanga uburyo dufatanya nabo ariko muri iyo nzira dufatanya nabo hakabamo n'imvugo nyinshi zivuga ngo mukwiriye kugira mu ndetse dukomeze tubafashe ndetse rimwe izo ntambara nyinshi sinirwa zisubiramo twagiye tunyuramo yaba birebire imyaka itanu irashira nyuma 94 10 irashira 15 imyaka 15 irashira 20 irashira ariko turi muri izo ntambara isomo mvuga rikomeye ndetse biri muri izo ntambara byari ukuvuga ngo hari ibyo bindi nyine bibaho ku isi n'imibereho y'abantu ku isi ibihugu uko bibaho bikize byateye imbere ibindi biri hagati bikennye bikiri inyuma bishaka gukora nabyo uko bishoboye kugira ngo bitere imbere harimo n'u Rwanda hakabaho nk'ibintu nk'amateka yanditswe n'abandi bavuga ngo wari uvuze bya demokarasi demokarasi ikora utya itangamo amasomo kwikwiye kubikorwa aho uri hose aho waba uri hose kandi bavuga ngo ikora gutya bakayita izina bavuze demokarasi gusa abandi bati ni liberal demokarasi abandi bati uko bayita kose ariko twe isomo twavanamo cyangwa twavanyemo ni ukuvuga ngo igihugu icyo ari cyo cyose abantu bari hose aho bari hose bitewe n'amateka yabo bitewe n'umuco wabo bitewe n'indangagaciro yabo bitewe n'icyifuzo cyabo bashyizeho uburyo bumvikana nanone haba harimo ibitekerezo bitandukanye abantu benshi haba hariho politiki ishingiye ku bitekerezo byinshi bitandukanye ariko bafite uko bashyira hamwe muri ubwo buryo batandukanyije imyumvire bakagira icyo bumvikana gituma bashyira hamwe igihugu kigatekana abantu ubwabo bakagira umutekano urambye ndavuga mu buryo bugari ubundi iyo demokarasi ikwiriye kubikora muri icyo gihugu aho kukubwira ngo njyewe nashyizeho ko ubu ari bwo buryo bugomba gukoreshwa na buri wese ese bivuze iki bivuze iki ko ngomba gukurikiza ibyo washyizeho bishyizeho bishyiriyeho ababo bishyiriyeho ahantu runaka amateka runaka umuco runaka ntabwo ari byo byawe cyangwa ntabwo ari byo by'undi ikindi gihugu kuki wumva ko ibyo washyizeho wowe ubishyiriyeho ubikureba ari byo buri wese akwiriye gukurikiza ariko hari n'andi masomo noneho anabyerekana ko atari byo ibyo byose wavuze by'impinduka zimwe zirimo no kudatekana hirya no hino ku isi uko wabivuze kose niba abo ngabo ibyo bakora bunda ibyo hamwe kuki bafite ibyo bibazo kuki iyo mikorere yabo buri wese akwiye gukurikiza bashimye bavuga bati niko ibintu ku isi bikwiye kugenda niko twabishyizeho niko twa abantu bagomba kubyubahiriza bo byagenze bite kugira ngo babe bafite ibyo bibazo kuvuga ngo hari aho batabyubahirije noneho cyangwa se ni ukuvuga ngo ku isi ubuzima n'imikorere na politiki bigenda bihindagurika ku buryo atari ikintu kimwe gusa
cyangwa inzira imwe abantu bakurikiza bose mu mibereho yabo icyo bivuze n'u Rwanda rero ni nk'uko twarebye ikibazo cyacu twarebye amateka yacu twarebye ndetse ibyo dusangiye n'abandi ibibazo byinshi u Rwanda byihariye sangira n'ibindi bihugu n'abandi bantu cyane cyane bo muri Afurika ndetse binarenze bikajya hanze Afurika hari n'ibindi rero dutandukanyije byose ugomba kubyitaho ukabishyira hamwe ariko hari ibibazo byacu by'umwihariko hari ibyo dusangiye n'abandi byose tubishyira hamwe tugahitamo ikitubereye ndetse biturutse no mu Banyarwanda kubabyumvikanaho kubabiganira nta kintu na kimwe kigeze gikorwa hano mu Rwanda yaba itegeko nshinga yaba izindi ngamba twagiye zivuka ndetse n'icyo cyerekezo twavuze cy'imyaka 20 uhereye ku mwaka w'2020 byose nta na kimwe kigeze kijyaho kidaturutse mu bitekerezo by'abaturage Abanyarwanda bose ndetse ku buryo n'amasomo menshi yagiye aturuka no hanze tukareba ahandi uko bakora tukarebamo tukareba noneho bishobora kudufasha mu buzima bwacu mu mibereho yacu byose twarabikurikije mbyumva rero amasomo ahari ni menshi ariko ugomba kugira aho ushingira ni kuri wowe icyifuzo cyawe ubuzima bwawe undi muntu atashobora kuba ari we ubugenga cyangwa ubugenga perezida wa repubulika benshi muri abo muvuze batanga amasomo ya demokarasi usanga banafite ubundi bushobozi ubundi bwoko bw'ubushobozi baba bafite rimwe na rimwe ibihugu bya afurika bigatinya kugaragaza aho bihagaze bivuga biti turava ku mugati aho ngaho mugize he nama inama najya umugati bashaka ni umugati urambye umugati utarambye bashaka kubiza wahereye ku byawe wubakiraho naho ubwoba ubwoba se politike y'ubwoba ye aba politike nyabaki ngira ngo abanyafurika ni ukwiha agaciro natwe nibyo duharanira abanyarwanda kumva ko dushaka ibintu birambye dushaka ibintu byacu dushaka ibintu dufitemo uruhare ariko birimo no kubana n'abandi bantu bari bo bose harimo n'abo ngabo batanga ayo masomo cyangwa ndetse banahana abatayakurikije aho kuvanamo ubwoba rero bikwiye kudutera imbaraga ahubwo kuko ni twe ubuzima bwacu imibereho yacu tuba dukwiriye guheraho kurusha ko umuntu yazaga nabwo ku by'abantu baterwaho ubwoba cyangwa abo bagize ubwoba bakora ibyo abandi bababwiye gukora imyaka ibaye myinshi cyane niba ari afurika uvuga ibihugu byagiye bibona ubwigenge hashize imyaka myinshi bagiye bagira ubwigenge ku matariki ku bihe bitandukanye ariko ni igihe kirekire wakorera ku bwoba cyangwa wakoreshwa n'abantu ibindi bo bashaka gukora ukamara imyaka 10, 20, 30, 40 kubikurikiza nabikurikiza mbona ari uko mvanamo inyungu ariko iyo nabikurikije imyaka 40 igashira 50 ikaba irangiye cyangwa 60 nta gihinduka kuki nabikurikiza icyo gihe cyose ubwo ngo harimo amakurikiza cyangwa se hari abashima ubwo buzima babayeho ibyo ntabwo nabibazwa nta n'ubwo nabyumva imbere mwayoboye umuryango wa Afurika yunze ubumwe ndetse no muri iki gihe niwe ushinzwe gukurikirana amavugurura y'uyu muryango ku bwanyu musanga ishyirwa mu bikorwa ry'aya mavugurura rigendera ku muvuduko wifuzwa twagize amahirwe yo ku kuyobora umuryango wa Afurika mu mwaka w'2018 byari byiza kuko
ari nishema gukora Afurika no gukora u Rwanda no kwikorera inshingano ya mbere yari ukugira ngo ibishoboka byose ndetse bivuye no mu biganiro bivuye no mu butumwa twatanga buri munsi Afurika yumve ko yugarijwe n'ibibazo bisa bimwe muri iyi si kandi ihindagurika buri munsi kandi buri wese yireba bivuga ko na Afurika nayo ikwiye kugera ikireba ikamenya inyungu zayo niho twahereye kuva ko Abanyafurika bakwiriye gushimangira kubumwe ntabwo ari bwo bwa mbere byari bibaye maze none imyaka myinshi cyane Abanyafurika bavuga ubumwe bavuga gushyira hamwe bavuga ibibazo byacu twese n'iki ariko wareba intambwe yatewe wareba aho tugeze ukabona hari iki kibura kandi kinini haratuye nta ntambwe ntabwo rero ari ukuvuga ngo byahereye kuri twe cyangwa byagize birasanzwe icyo twabonye twakoteraho inkunga byari ukuvuga ngo mu by'ukuri ni ukubaza ikibazo kuvuga ngo ariko uko tuzi ibibazo byacu uko tubivuga buri gihe ko hari n'ababizize no mu gihe cy'ubwigenge batakaje ubuzima bwabo no mu bindi byagiye bikurikiraho byose bipfira he kugira ngo tube ntaho tugera kandi hari iyo myumvire iyo mvugo ibikorwa ariko ntihagire ikiva byari ukuvuga rero umwaka nawe ukoresheje u Rwanda rwawukoresheje kuvuga ngo dushake uburyo twava mu mvugo gusa dushake uburyo twagera ku bintu bigaragara niho havuye rero ziriya mpinduka ndetse tugerageza no kugira ngo dufatanye n'abandi banyafurika zijye mu bikorwa zijyanye no guhindura uburyo dushobora kugira ijwi rimwe nka Afurika tukajya tuvugira Afurika twese hamwe uriho uwo ari we wese n'uwaje nyuma yanjye n'uzaza nyuma ye n'iki mu bintu bigaragara ushobora gufata ibyemezo noneho n'ibijyanye n'impinduka mu buryo bw'imari imikoreshereze uko imari yashakwa ifasha kubaka amahoro kubaka amajyambere muri Afurika hari ibintu rero byinshi hano noneho imiyoborere ya Afurika hari afite za komisiyo ziyobora Afurika hari abariho perezida buri mwaka ufasha kuyobora ariko hari iyo komisiyo imara imyaka itanu n'abayirimo b'abanyafurika byose kubivugurura kugira ngo turebe ko tuva mu mvugo gusa tujya no mu ngiro tukabona n'ibivugwa bakomeje kudukurikira kuri radiyo na televiziyo y'u Rwanda tubabwire ko mu masaha ya nyuma y'umwaka 2019 twakiriye nyakubahwa Paul Kagame perezida wa Repubulika y'u Rwanda adusubiza ku bibazo bitandukanye bijyanye n'ubuzima bw'igihugu ariko n'imibanire n'amahanga reka tugaruke hano muri studio nyakubahwa perezida wa Repubulika noneho ariko tujye mu turere tw'u Rwanda mu bihe no mu buryo butandukanye mwakunze guhanura abayobozi mu nzego zitandukanye ko bagomba kwegera abaturage no kubakemura ibibazo ariko mu kiswe turu di Rwanda ntabwo ari indi y'amagare twagiye tubona kwegura cyangwa kweguzwa kw'abayobozi mwanabivuzeho muravuga ngo ikibazo ntigikwiye kuba ko umuyobozi yavuyeho ahubwo gikwiye impamvu yavuyeho ariko tugarutse kuri icyo gituma avaho nyakubahwa perezida murabona hago iki kugira ngo tugire ubuyobozi bw'inzego z'ibanze buhamye kuko iyo tugiye kureba ziriya gahunda zo twavuze tuvuga zishyirwa mu bikorwa na ziriya nzego z'ibanze hari uburyo bubiri ubundi cyane cyane bw'ubuyobozi
no nuko rubuga uyo umwe abaturage bihitiramo umuyobozi uyo wundi mu buryo abayobozi bashirwaho bitavuye mu matora y'abaturage kubera ubushobozi bafite technical competence noneho ubundi ikajya hamwe ariko hari uko washyizweho mu buryo butaramatora rwashyizeho mu buryo bw'amatora ikintu cy'ibanze cya ngombwa kuvuga ngo ugire yeho gukorera abaturage kubara gukora gusa mu nyungu ziri zawe nk'umuntu wagiyeho kuko byombi ntaho byaba bihuriye n'ukuntu washyizweho icyo ni ikintu cy'ibanze ubwo rero ngo umuyobozi uwo ari wo wese uko yagiyeho ko ariko kose ahubwo kugira ibyo asubiza bijyanye no kuzuza inshingano afitiye abaturage uburanzwe bara amafaranga igemure mu ngengo y'imari ibyo ikora kugezwaho kwe kwerekana uko ingengo y'imari yakoresheje yari amashuri yari amavuriro yari imihanda icyo ari cyo cyose uko byagiye usanzwe rero ubonetse ko mu bayobozi ibyo ngibyo byajyaga kujya ku baturage yabihinduye bikaba ibye amafaranga yashyira mu mufuka akabiye aye nta yindi nzira ikwiriye kuba iriho ubundi byakumvikana bitari uko ugomba kubibazwa no mu buryo bw'amategeko ugomba gukurikiranwa ugomba kubisubiza niko niba igihugu gishobora kuvaho kiri gishaka kugera kugira ngo cyagere ni ibyo bikurikizwa akuvuga ngo oya uyu yibye make agatuma ubabarire duhanure wibye menshi wibye yibye ni ukwiba batwaye ibitari ibyawe batwaye ibyo abaturage bakwiye kubibazwa ariko murabizi ko nta nubwo byoroshye nk'uko bivuga uburyo bw'imikorere bagiye bafatwa bamwe babazwa n'ibintu bimwe bigaragara akagacya akafunga inzego z'ubucamanza n'ubutabera zamufashe n'ingingo ntajye mu rugo abanza akurikiranwa neza ibyangombwa bya hamwe akaba yambutse imipaka akagera hakurya ikibazo kikaba politiki akavuga ko akize abicanyi bari bagiye kumwica mu rwanda niko byagenze ni umwicanyi nuko iyo utavuze rumwe nabo barakwica ibintu nk'ibi ariko mu by'ukuri usibye ko kubikabiriza bihuse none se utavuze rumwe niba tutavuga rumwe ku buryo bw'imikoreshereze y'imari y'igihugu cyangwa inyungu z'igihugu ubundi kuki umuntu yakoreka kwidegembya kuvuga rumwe kuvuga rumwe ni ukuvuga ngo ufite inshingano nk'umuyobozi sirazwi na buri wese hari abo uyobora hari n'abo bayobora iyo utajujuje kuki ubu ntawavuze rumwe natwe icyo bivuze ni ukuvuga rero ngo ukwiye kubibazwa ibyo navugaga byo kubikabiriza ni ukuvuga ngo uricwa ntabwo wicwa ahubwo urabibazwa bibazwa ni ukuvuga ngo usobanura amafaranga y'amashuri amafaranga y'amavuriro amafaranga yagiye ku cyo wayagize ayawe niko bibazwa kubihinduramo ko wajyaga gupfa
ari upfuye ariko bari bakwishe ko ariko politiki imeze aya politiki uko imeze urabazwa bazwa ibijyanye n'inshingano iyo umuyobozi wowe witeguye ku usubiza ibyo bazwa bijyanye n'ubuyobozi niba utabishaka nabyo wibijya mu mizi kuko ufite uburenganzira bwo kutagira bakugira umukuru w'akarere ukavuga uti urabizi ibyo ntabyo nshaka njye ndashaka kwikorera ibijyanye ariko niba wabigiyemo wubahiriza ukwiriye kubahiriza wubahiriza abaturage bahawe kwiga yaba mu matora yaba gushyirwaho numva rero njye nta yindi nzira ko bikwiye gukomeza kuvuga ibyo ashatse kuvuga akabivuga hari ababigira batyo kugira ngo nyine baguteshe umurongo utangire utinye bya bindi wavuze uvuga byo gutinya utinye kugira uwo uvuga ngo batakwita ko umwicanyi batakwita ko ukurikirana abantu mu buryo bwa politiki hari abandi rero banabibwira abo hanze nabo bajyaho bakabisakuza bakabigira ariko bumva burarihorera ushaka kugera mu gihugu ubuzima bw'igihugu buhinduke ibyo urabyenda ugutuka akagutuka ukubeshyera akakubeshyera ariko ugakora uko numva kandi niko bizaba murakoze nange bibwire abadukurikira ko baza kugira uruhare muri iki kiganiro ntabwo ari twe gusa turaza kubakira kuri telefoni ku mbuga nkoranyambaga ariko mbere yuko tubakira nyakubahwa perezida ikindi kibazo twifuza kugaruka n'ikijyanye n'uburezi turabizi u rwanda rwashoye byinshi mu guteza imbere uburezi hari amashuri abana bigiramo ariko hari n'icyakozwe cyo kuzana kaminuza mpuzamahanga ubundi zabagiye kure zikaza hano mu rwanda ariko murebye impinduka za hato na hato ziba mu burezi mukareba uburezi bwacu ko buhagaze rwanda babashe no kwiga muri za kaminuza bamugane zari igihugu ubundi zifite n'ubushobozi bwo hejuru ikibazo cy'uburezi ni ikibazo kinini kirimo n'ibice n'ibibazo tugenda dushakira umuti ariko niho mu zindi sectors ibindi bice by'ubuzima bw'igihugu hari byinshi bimaze kugerwaho byiza bishimishije intambwe ndende hari n'ibindi byinshi twifuza gukora igihugu cyifuza birazwi tutarageraho nibyo duharanira umunsi ku munsi niyo mpamvu nyuma y'icyerekezo 2020 ndabona icyerekezo 2050 ibyo byose ni ibigomba kuduha aho tugana ibibazo bibanza gukemuka uko byakomeza bigakora neza bikagenda neza bitarakemuka tugashaka izindi ngamba zizatuma mu burezi rero nyine hari kubaka uburezi inzego z'uburezi mu gihugu za kaminuza izindi inzego zo hasi ni byinshi bimaze gukora byinshi bigomba gukora hari ntabwo ari umubare gusa w'abana bari mu mashuri ya pirimeri sekendari yunivasiti tekiniko insitiyushenizi umubare turashaka kuba mwinshi buri mwana wese w'umunyarwanda ugeze igihe cyo kwiga akaba ari mu rwego agezemo yiga wese ariko noneho hari no kuvuga ngo ariko ibyo yiga ni iki yiga iki ubwiza bw'ibyo yiga ibyo yiga bizamuha uburyo akoresha ubumenyi yahawe mu mashuri bikungukira igihugu nawe bikamwungukira ku giti akajya ku isoko akaba yakorera igihugu cyangwa akaba yakorera n'ibindi bihugu bitari u rwanda ariko icyo gihe aba akorera igihugu kuko ibyo asarura akenshi bigaruka ku gihugu ndibwira rero ko nyabwo buryo izo za kaminuza zo hanze zagiye zigaruka zizana mu gihugu byari ukugira ngo dukomeze twongere uburyo bwo gutanga ubumenyi butandukanye
bishitse ku mubare no kubakira kwizo inyigisho bahabwa bitaba mu Rwanda gusa ahubwo bigera no mahanga hari abana benshi twagiye twohereza hanze kwiga ndetse n'ababyeyi babo rimwe na rimwe akaba ari babiyoherereza kubera ko Leta ntabwo yakora buri yose ngo ifite ububasha bwo kohereza buri mwana wese kwiga hanze icyo gihe byose byakorwaga kubera ko nta mashuri yari yubakwa ameze neza ahagije hano mu gihugu uko agenda yiyongera niko umubare waba utwohereza hanze ugabanuka kubera ko bashobora kubona inyigisho nziza hano mu gihugu nicyo cyifuzo kuba rero haza za kaminuza ziturutse hanze ziza ziga ubwabyo ni ikimenyero cy'icyizere abantu ku isi bafitiye u Rwanda ariko bigaragaza ko n'abanyarwanda noneho bashobora kugana za kaminuza n'izindi nzego z'uburezi aho zaba ziturutse hose mu gihugu hano batagombye kubisanga hanze reka twakire n'abadukurikiye wenda duhere kuri telefone hanyuma tuza no kugera ku mbuga nkoranyambaga Gloria yaraza kubakira reka duhere ku bari ku murongo wa telefone kuri telefone abadukurikiye twabaha alo yego uratwibwira amazina n'aho uri yitwa Bide Polite yavuga itaraboneka mu murenge aturukamo yavuze kuri cyato cyato muri nyamasheke umuhanda wa kanjongo hari byinshi twakwifuza kugeza kuri ku baturage ba nyamasheke cyangwa mu murenge wa cyato cyangwa n'ahandi mu gihugu mu mirenge itandukanye no mu turere ibyo rwose buri munsi turabikurikirana icyo ubwo twacyumvise kireba mu igenamigambi ririho bigomba kuba biriho ariko umuntu yanabikurikirana ku buryo bw'umwihariko uko akizanye tukareba uburyo bushoboka bwo kubyihutisha kugira ngo bibe byakemuka naho ibibazo nk'ibyo nzi ko bigomba kuba bihari buri wese arabizi ariko kandi buri wese azi ko tunagerageza kugira ngo aho ibikorwa remezo bikwiriye kuba bigera bihagere n'ibindi byose bigenewe abaturage turakora ibishoboka ni bya binahoze mvuga by'uko aho duhera aho tuvana ntihangana n'ibibazo tugomba gukemura ariko dukora ibishoboka byose kugira ngo iyo
mai dihiruna că eu sunt ușor cu atunci. N-am eu de serero ca în rubrica, da? La sezonie putu să acolo ușor. Căsă. Tu ai cinut nimănă cu telefon, alo? Alo? E gătura bun, vă putu vânirea mazina n-a humă herere, e hanima, mă utangi, te-ai cinut ce-am bazit, ce-am bazut? Alo, vezi că te-am bazit, ce-am bazit, ce-am bazit? Nira? Nira, mă dat, ce-am bazit, Ego, muri hendeji? Mune mpunutu, wakarama. Ego? Akagali kata ugoko. Ego? Mune mpunutu. Ange vita norveji? Ego, norveji. Nafwe mmanegeka? Nafwe mmanegeka nene kwa mkoro kiyo mbu. Ya tupe mmanegeka kwa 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 None icyo washaka gutanga ni igitekerezo ni iki washaka gushima cyane. Yenda tata ubuye mukuru cyangwa abone izari cyangwa akabaza kugira ngo akaramaze ngo ubuye ndakubwira. Reka mukiwe rero cyo tumusabe agira icyo akubwira. Zaza zaza rwose zaza. None se Regine zaza ariko kwabandi bava mu marige kamba numva hari abandi bafite ibindi bavuga aho kubabwira iki. Da, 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 urakoze cyane rwose nibura wowe urabyumva kandi njye birafasha n'abandi batabyumva kuzabyumva. Yego uwo ni uwo muri aho bise Norvege uwo ni ukureba iterambere rihari bagahirahimba amazina. Reka twakire undi muntu kuri telefone. Alo? Alo? Oui? Alo? Oui, alo? Alo? Turakumva mwatwibwira n'aho muri? Murakoze cyane kumva abantu rero ubu byo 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 by
zashakwa zirashakwa kandi birumvikanye ibyo uvuga turi mu nzira yo gukora ibishoboka byose kugira ngo twongere umubare w'ibikenewe icyo nasaba gusa nawe nk'umubyeyi n'abandi kuvuga ngo ababyeyi namwe mukore biri mu bushobozi bwanyu byose kuko hari aho usanga ababyeyi badaha uburezi abana babo cyangwa se kubaha ibyo ngibyo bakeneye kandi babifite rimwe na rimwe bikaba wenda imyumvire mike cyangwa se uburangare gusa nta urangana ubona nta ukwiriye kurangara n'umwana we cyangwa ubuzima bw'umwana we bakabyitaho ndetse iby'imyumvire mike nabyo bikemurwa n'uko abantu batega amatwi inyigisho zijyanye n'ibikorwa kuba bikorwa icyo ngiye ni ibyo nsaba ababyeyi gusa kugira ngo mbikunyujeho nawe n'abandi banyumva ababyeyi barusheho kwita ku byo bafite bishoboka n'igihe leta nayo iriho ikora ibishoboka byose kugira ngo ibatere inkunga ariko abana baba bakiri bato baba bamaze gukuraho gato bagende babona ibishoboka ibyo aribyo byose bitari mu burangare murakoze nyakubahwa perezida tukagira dushimire bariya abaturage babimburiye abandi kubaza ibibazo kuri telefoni turaza kubagarukaho tugeze rero muri dotcom ntabwo dutanga ikoranabuhanga Gloria ku mbuga nkoranyambaga hari iki hamwe ibiri ku mbuga nkoranyambaga aho abaturage bagiye nabo bagira icyo bavuga hari uwanditse ati Mr. President, we saw great initiatives this year positioning Rwanda globally, including partnerships with government of Qatar, signing deals with big clubs like PSG that followed that of Arsenal, and a number of high-level summits. What should we expect in 2020? Woni Manzi, Lionel. Uwitwa Israel Gasana yanditse ati nyakubahwa perezida iri shati ryatuma umuntu akurikira ikiganiro nziza cyane niba byakundaga umugore we akomeye hanyuma uwitwa Richard Rwogera yanditse ati your excellency what are your highest and lowest moments of 2019 Where do you get your inner strength from? Your poise is to be admired. Yes, let's deal with that first. Sure. The three things. Well, the other one I have more or less answered because the compliment. I'm happy about it. Just say thank you for the person who made the compliment. The first one. Was in English, yes. I think. The different things that happened and initiatives, big projects that materialized, starting with the project we have with Qatar, the state of Qatar, bilaterally we are doing very well, and then there are companies doing different things with our people, with other companies here, the investments that have been made. When you look at the new airport we are building, the expansion and the growth of the airline Rwandair, which Qatar is also making an investment, then different things. We also realize partnership with Arsenal Club, football club, in the UK.
Sienne, PSG, Paris Saint-Germain, Club, Paris, France. All these partnerships are very productive, are very useful. We have, in fact, in the area of hospitality, tourism, and the services around that, we've seen growth contributed to by these initiatives. So I'm sure you have heard different stories about all kinds of criticisms made about it. That's okay. That's how people see things, and they are free to criticize or to have an issue with some of the things we are doing. We listen to them, we check and see whether anything they are saying has any basis, and we integrate it in our plans and our actions. But for us, we have realized that huge benefits that have been realized from the partnerships, whether with the Arsenal Club or Paris Saint-Germain, and then these investments made by different companies from different countries, including that of State of Qatar, which somebody referred to specifically. We in fact have different rights. One time I opened a logistics hub that has been made by the partnership between a company from UAE and Rwanda. There are different investors in energy sector, private companies from different countries. We are very happy for this. We have seen huge investments made by when you see these developments by Singita, which has built a high-end resort. Yes, in the northern part of our country, there is the Sate Lodge, five star, then the one and only. In fact, you have two of them, one in Sanze, another down south in Nyungwe. Then there are others made in the eastern part of our country, in Kagera, we have Magash Lodge, very high-end lodge in the park. So there are many things that have happened. So we are happy that all these things have been realized. The third one was your moment in 2019. Oh yes, the lows and the heights of. You know, I always want to see things with a lot of optimism. I don't get lost with the lows. I always keep going with the highs and try to compensate for what. But I think, on average, for 2019, we've really made stable and good progress. In fact, even when you check about the growth of our economy, most likely by the end of the year we have realized the double-digit growth in our economy, which is now rare in the whole world. And the beauty about all that, when we make surveys and when the discussion is going on, when we look at things across the country, we find this growth is not just an issue of numbers. It's also a growth that is inclusive, that has
you know, you can see it in the impact of the population having made a difference in their lives. And the people will say it to themselves. They don't have to keep saying too much about it, but I think it is better told by the same people who have been impacted. So that's where I live things. Other people ask. Yeah, of course. Ngira ngo turaza kugaruka kuri social media ariko wenda reka dukomeze twe mu gaseke twari twateguye nyakubahwa Perezida wa Repubulika mukomeje kugaragaza ko mufitiye icyizere urubyiruko ku buryo bisa naho abafite cyangwa se abarengeje imyaka 40 batangiye kugira impungenge zo kubura akazi mu minsi iri imbere ariko wenda reka tugaruke kuri iki cyizere muha urubyiruko mu amahirwe igihugu gitanga nihe nama mwaho urubyiruko kugira ngo ruyabyaze umusaruro icyo navuga urubyiruko kurushyira imbere cyangwa kuruvuga kenshi numva atari ngira ngo birakwiye cya mbere na mbere birakwiye kuko urubyiruko ni rwo Rwanda rwacu ruri imbere ruzaza ejo aho tuvuga heza hazaza nibo bahari nibo bazabakora ibintu bitandukanye dukomeza guteza igihugu imbere nta kuntu rero tutavuga ko tuzakomeza gukora nk'igihugu uko bishobotse kugira ngo urubyiruko rubone ibirwubaka kuko tubatezemo ko baribo bazubaka igihugu ejo hazaza ibyo ntabwo ari n'ineza gusa tubagirira ukuri niko bikwiriye kumera ntabwo ari ikintu dukora ngo bakigushimire cyangwa bagire bati niko bikwiriye kugenda bitwara nk'uko bikwiye ndetse nta guteza urubyiruko imbere no kuruvuga buri munsi ntabwo bikwiriye gutera ubwoba batwebwe tugeze mu myaka iteye imbere cyane gato ahubwo ni ukubabwira ngo uko muza inyuma yacu mugenda mufata inshingano kuri ku bwanyu bibareba no kubireba igihugu mugende mwubakira ku byiza by'abari imbere yanyu abakuru ndetse mwirinde amakosa yakozwe n'abatwebwe tubari imbere urusheho kugera kuri byinshi byiza kurusha ibyo twagezeho niyo mpamvu kandi niko bizakomeza rero biri ku rubyiruko nabo kumva iyo nshingano bafite kumva n'icyizere igihugu kibafitiye nabo nyine bakuzuza inshingano zabo reka twongere kuko twakire abadukurikiye haba kuri telefoni ndetse no ku mbuga nkoranyambaga wenda bihuse bari kuri telefoni twabakira halo kugira ngo ntawe uraza ariko nyakubahwa perezida ejo bundi mwatanze urugero rw'ibikwiye gukorwa kugira ngo buri rugo rwo mu rwanda rugire telefoni igezweho umuntu avuga ko bidakwiye gufatwa nk'ikintu kigezweho ahubwo ari ibintu bihindura imibereho y'abaturage ndetse umwana w'udutete ntabwo ashobora kutunenga ariko muri rusange mu buryo bwagutse gushyiraho iyi gahunda kugira ngo umuntu agire simatifone buri muryango wo mu rwanda ugire simatifone ni iki kirimo tunareba ishoramari u rwanda rumaze gushyira mu ikoranabuhanga ikirimo ni uko birimo inyungu nyinshi kuri buri muntu wese ni uko isaha igeze ikoranabuhanga n'itumanaho gukoresha uburyo bishingiraho kugera ku bintu byinshi ndetse bikagenda ubwabyo bijyamo ishoramari bituma abantu bakora ishoramari muri byo bikaba ubucuruzi bikaba buri kintu ariko noneho
buri rwego rwose rw'ubukungu rw'ubuzima bw'abantu ibyotumanaho ikoranabuhanga isigaye rijya rijya mu burezi rikajya mu buhinzi n'ubworozi rikajya mu ubuzima bikajya ikintu cyose ndetse bigiye bihambara bikageraho ku buryo ntabwo twifuza rero ngo ko yasigaye hari ibihanitse byo hejuru byo mujya mwumva bikoreshwa byitwa artificial intelligence hari ibintu byinshi byo muri iyo kategori ariko hari n'ibindi bikoreshwa ku rwego rusanzwe nk'umuturage ufite telefone smartphone akaba yagira inyigisho avanaho serivisi aboneraho gukurikirana ari ibimwegereye ari ibyagure kumenya amasoko kumenya aho yagurisha icyo afite cyangwa aho yagura icyo ashaka ni ibintu rero biri ku nzego zitandukanye turashaka n'abo ku rwego rwo hasi bacu abaturage basanzwe mu buzima bwabo icyo gikoresho ibikoresho nabo bibagereho kandi babikoreshe gutubura ibyo batunze cyangwa ibyo bashaka gutunga bahoze bambwira ko nabajije mu gitondo kare mu buryo mbaza hafi buri munsi hari amatelefone twagiye duhamagarira buri wese kuba ufite uko afite icyo yatanga icyo ari cyo cyose kugira ngo tuyashake tuyageze ku baturage bazambwira ko bimaze kugera mu 2032 urumva ko aho ni heza ho guhera turashaka rero ntabwo dukwiriye kuba batuye aha nk'amwe cyangwa nkange ahubwo niba abandi batarabona uko yabageraho kandi uwigezeho kenshi ayikoresha ku buryo yagira umusaruro cyangwa gutubura uwo yari afite n'ibyo twifuza kuri buri munyarwanda iyo ugeze mu giturage hari ibintu byateka umuntu aravuga ngo ngiye kugura mega ni ugushyiramo interineti kugira ngo abashe kuvuga nyakubahwa perezida kubona telefone ni kimwe ariko kubona izo mega kugira ngo abone interineti byo byatugejejeho kugira ngo igiciro kibe cyaba hindukira buri muntu wese washaka gukoresha bizagabanuka muri rusange ariko tuzashaka n'uburyo byagabanukira abo ngabo kuri urwo rwego ibyo niko bizagenda mu by'ukuri ni ibintu byinshi tuvuge hari nk'urugero njya nkunda gutanga ubundi ushobora no kuvuga nyine ngo uramuha telefone iyo mega arayikura haraboneka aho ndumva wabonye telefone ngo ayishyire hasi ya matora cyangwa yibagirwe cyangwa ayijugunye iteka arayikoresha ahereye ku we ku muvandimwe ku nshuti wenda byoroshye akamugoboka akagera aho ahera noneho nawe agakora ku buryo atanyuze urugero n'urundi rero ndavuga niho kuvuga ngo amashanyarazi yageze ku muturage kuvuga ngo umuturage azishyura ate amashanyarazi aho yagiye ajya atari kandi hari abo bameze batyo abo baturage icyo twagiye tubona ni uko byahereye ko bihindura ubuzima bwabo ukibaza utari kubigenda bigenda bite bihera kuri bo ubwabo baragaraga bara buri muntu wese nawe wabundi uvuga uti ararembye ntabwo afite ameze iyo bamugejejeho ibyo ngibyo ashobora kugira igihe gito cy'umweru ukwezi afite ibibazo ariko nyuma y'ukwezi aba yabikemuye kubera ko afite uko ariho n'ubundi ariko icyo gihe nanone leta ikomeza gukora inshingano zayo zo kureba uriya muturage
uko yakorwa yakoreshwa n'ubundi yoroherezwa tanayifu tuvuge nk'iyo bigiye muri za mituweli uzi ko hari arabo abatazifite n'abatari bazifite badafite n'uburyo leta ifite ko yunganira bakabigeraho ndetse iyo babigezeho nabyo bibateza imbere nicyo no muri ubwo buryo rero nabwo tuzashaka uko nibura mu gihe gito cya mbere bunganirwa isigaye barabyikorera kubanga kubyuma baracyakusanya ibitekerezo ndetse n'abandi bagiye kuduhamagara ariko perezida munyemerere mbabaze ikibazo kimwe umuyobozi w'umuryango wa Afurika y'iburasirazuba EAC uyu muryango uyu muri iminsi uhagaze ute ubundi umuryango wa East African Community wa Afurika y'iburengerazuba iburasirazuba wari uhagaze neza kandi niko bizakomeza amateka yawo arazwi byinshi bimaze gukorwa Afurika y'iburasirazuba ifite byinshi ihuriyeho n'ibihugu biyigize harimo iteka mu buryo bw'abantu gushyira hamwe ibihugu gushyira hamwe ngo bihuze imibereho bihuze imikorere n'ubundi byumvikana kuri buri wese ko bifite inyungu buri wese ariko akenshi wenda se ko bigenda bitwara igihe hari abashaka kwikubira hari ushaka kugira ngo abe ari we wunguka kurusha undi nyamara buri wese ubundi arunguka iyo bigenze neza ni nacyo duharanira hari undi hagati y'igihugu kimwe n'ikindi ntabeho ubwumvikane ubundi buturutse ku bindi bibazo wenda by'amateka cyangwa ibiki bisanzwe ariko iyo abantu bashyize hamwe uburyo bwo kubikemura nabwo buroroha burashoboka buraboneka ariko navuga muri rusange ko ubundi umuryango wacu wo muri aka karere dutuyemo k'iburasirazuba ubundi uhagaze neza ukwiriye kuba uhagaze neza kurusha kuba byatera intambwe kugera kure ariko n'ibyo bibazo navugaga bimwe biba mu bantu biba mu hagati y'ibihugu rimwe na rimwe kuvuga ko twifuza kuba umuryango umwe ukomeye uteye imbere ukorana ntabwo bihera ko biba kubera ko babivuze hari ibyo izo mbogamizi zimwe na zimwe ziba abantu n'abantu ntabwo baporogaraminga abantu kugira ngo babe nk'uko ushaka cyangwa babe nk'uko bashaka ibyo byose bigomba kwitabwaho bigakemuka mu ijambo rikomeye mwavuze umwaka utangira harimo kugaragaza imitwe itifuriza neza u Rwanda ariko no kwiburira ko bitazayigwa neza ariko hari nabo mwagaragaje ko bakorana babashyigikira mwarasobanuye ikibazo cya Uganda mu buryo busobanutse cyane cyane ibuka nko mu mwiherero nyakubahwa perezida ntabwo nivuga ku masezerano ya Rwanda n'inama zakurikiyeho kuko zarangiye batubwira ko nta mwanzuro uvuyemo babibasubije mu bihugu bakuru b'ibihugu ariko ejo bundi mwakiriye intumwa yihariye ya perezida wa Uganda iriya ntumwa ubutumwa yazanye mu gaseke kayo harimo icyizere icyizere kibuze byinshi icyizere kandi kirubakwa uteye intambwe imwe ugatera iya kabiri ugakomeza ucyubaka kugeza igihe kibereye icyizere nyacyo gitanga n'ibyo abantu bifuza hari ibintu byinshi rero bimaze gukorwa imwe muri iyo nzira yo gushakisha uko ibibazo byaba bihari byaba bishingira ku kuri byaba bidashingiye ku kuri byaba ibyo kwanduranya gusa byaba ibyo kwiyemera byaba ibyo kugira gute ibyo byose biba bikubiyemo bivangavanze ariko nanone abantu bagomba gushaka uko bikemurwa n'iyo nzira twagiyemo tujya Angola Rwanda muri Angola inshuro nyinshi cyangwa abanyangola n'aba
ya Kongo DRC bafatanije baje kudusura bagiye gusura Uganda bagiye bakurikira ibiriho kugira ngo ibyo pfundo bishobore pfundo bizakomeza kuko ubu nanone n'ibyanyu navugaga n'abantu sinzi ubwo bitagenda nk'uko bikwiriye kandi ubundi byumvikana ariko ukuri ni uko yaba u Rwanda yaba Uganda sinshidikanya ko twese twifuza amahoro yaba ko twaba dukundana cyangwa twangana cyangwa ibyo ari byo byose nyuma yaho ibyo ari byo byose dushaka amahoro wese kugira ngo ushobore kwikorera ibyo yifuza bimureba n'undi akora ibyo bimureba ariko hagomba kubaho amahoro ibyo bishingiye kurangwa intumwa ya perezida Museveni yaje kundeba nibyo nahuye nayo nabyo ni muri iyo nzira yo gushakisha twubakira kuri ibyo bindi byagiye kuvuga rero ngo yahaje intumwa yahageze yahaje icyizere cyabonetse ntabwo nibwira ko ari uko nabivuga njye nabivuga ko iyo n'indi ntambwe igomba gushyirwa muri ubu buryo bwo gushakisha icyatuma ikibazo icyo ari cyo cyose cyaba gihari gishobora gukemuka kandi nyine ibyo biva mu bantu kuvugana kuganira niyo mpamvu yewe mbone ko hari intumwa igiye kuza ikivuga ku bijyanye n'ibyo bibazo ntabwo nakwanga kuyakira ngomba kuyakira mu nzu ikivuga nkayibwira icyo ngomba kuyibwira kuko ibibazo biri hagati y'ibihugu byombi ntabwo icyo ariko icyo gihe ngira ngo nk'uko bisanzwe tugerageza kuvugisha ukuri uko twumva ibintu ndetse no gusesengura inkomoko y'ibibazo cyangwa ibiriho ubu ngubu uko twabikemura iteka iyo twabonye amahirwe tubibwira uko tugomba kubibwira niko byagenze rero twagize ikiganiro kibizanye ukuri ariko ikiganiro bacyo ntabwo bihagije ugomba kugira ibiva mu kiganiro ubwo kugira ngo nabyo bitewe n'uko wabihereyeho kuva na mbere yaho n'igihe kizaza n'ejo kwe ku bintu bibiri dukomeza kubwira abantu kugira ngo batwumve baduha amahoro kandi natwe sibyo ko tuyakeneye ndibwira ko nabo bayakeneye ikintu cyo ku cyifata ry'abanyarwanda bya buri munsi bya buri wese uko aho bashakiye bakubitwa bamburwa ibyabo bakabaza n'impamvu irimo urwango birimo ibintu byinshi kandi si umwe si babiri si icumi gusa si makumyabiri bagera muri magana bakomeza bigashakira no kugera mu gihugu ibyo kugira ahantu igihugu gihiga abanyagihugu cy'abaturanyi n'iki muri ubwo buryo ntabwo byasobanuka sinzi impamvu yabisobanura abantu bakavuga ngo abo baba bagiye gutata iki kirimo abana kirimo abagore kirimo abagabo kirimo abantu batazi no kwandika no gusoma abantu bari aho bashakisha uko biberaho nk'uko abanyayuganda benshi bari hano murabazi hari ahantu hose natwe ntabwo tubakoraho ntabwo tubakoraho ubu ntabwo twabaye ko abantu uko babaye tugatangira guhiga abantu gusa tuvuga ngo uri hano ni umutasi turagufashe turagufunze tukwambuye ibyangombwa hanyuma niturangiza ni ibintu bitari ngombwa kandi ntabwo numva ukuntu abaturanyi babana bato ubundi biragoye naho ibindi byaho twahereye icyo ni kimwe navugaga gifite icya kabiri ni ukuvuga ngo
babandi bavuga umuntu utifuriza u Rwanda ineza wavuye hano ndetse biturutse no kuri za mpamvu rimwe na rimwe navuga guhuza hano kubera ko atishimiye ku giti cye cyangwa yabajijwe inshingano cyangwa afite uko atekereza ku bikorwa agasohoka mu Rwanda akajya hanze noneho ikindi gihugu kikamakira kikamufasha kujya gutera u Rwanda cyangwa kugira nabi u Rwanda ibyo bintu bibiri twe nibyo twabwiye abantu ngo ibi bidakemutse hari ikibazo kuko ntabwo bumva ubu duturanye cyakorera u Rwanda gutyo tukanavuga tutari ku twebwe ibyo ntabyo turimo ntabwo twigeze dufata abantu banyu tubagirire nabi kuri aka kageni mwabigize ihame ku ruhande rwanyu ko ugomba kugira n'abanyarwanda cyangwa ntabwo twigeze na rimwe dushyigikira ababa bafitanye ibibazo n'ibyo bihugu bindi kuki twebwe ariko niba wibuka kera nabo nize kubwira abantu ugomba ngo nayo uzi abaturanyi ufite inzu ishakaje ubwatsi nyakatsi nawe ukagira indi nzu ishakaje ubwatsi ntabwo umukinisha umuriro kuko ntabwo wowe mu nzu ya nyakatsi utera amakara yaka ibishirira cyangwa ikintu cyaka ngo ukitere nyakatsi yanjye nawe birakugarukira icyo naranyizeho abandi bavuze bariya bahora bahunga benshi ngira ngo murabibona za televiziyo n'amaradiyo abamaze gufatwa n'abamaze kugarurwa ikibazo ubundi turakigerereye cyane naho n'abasezeranyije nababwiye twabonye n'abanyarwanda bose umuntu abwira umwe na we abubwira ntiwumve ukabereka ntibabone icya mbere ni uko ntacyo bageraho n'ababafasha ntacyo bashobora kubageza bishoboka byiza rero ni uko ariko kandi tukanabahamagara tukababwira ngo nimutahe muze ubundi ibibazo mufite ni ariko niba warabonye n'ubundi muri bamwe bafashwe bagaruwe harimo n'abafite urubanza rw'uko bagize uruhare muri jenoside nabo turabafite icyo gihe bazanyura ubutabera hariho n'abari baraciriwe imanza ahubwo bari hanze bishe abantu hano ibi byose tuzashaka uko tubikora abandi bari bafite intwaro bamwe bateraga igihugu ejo bundi ba kinini ari abanyuze za nyamasheke ari abandi bahereye za nyaruguru n'amagabe muri ibyo bice ibyo nabyo no mu bihe bizaza abashaka gukomeza kunyura muri izo nzira batekwa na bo turacyayibona baracyagerageza nubwo nabo nabagira inama nabwira ngo babyihorere barateza ikibazo bariteza ikibazo ubwabo batazashobora gukemura ariko n'ababashyigikiye nabo bagiyeuka ko bari muri nyakatsi ariko igihugu cyacu turagenda tukivana muri nyakatsi buhoro tucyubakisha ibikomeye udapfa gutwikuruza mama rakoze cyane reka turebe n'aba twaje umwana wabiri kuri telefone halo wi turamumva maze kubashima muri icyo kiganiro turangane n'umukuru w'igihugu ndabanza mwita adasinaka zanjye hano mu mujyi wa kibango ngari kamara ubwo rero ndagamije ibyo perezida wa repubulika umubyeyi binamaze kutugezaho ibindi cyane niba ari mu ruganda yambaye umwaka n'imyaka ndetse
Mene nina iwacu datari maata kundi zaya ato mtukutu isi perikirizwana mnawe uwe nyejomu uji mweza chane kirita wani inti yuka nilutu ini kakio tenu uji uji chane ini chiche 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 na hondo ula antiki ime njambu nano ne chiche ime nato tada kuzari kurika bebiche ikina nwana pwenye wano mwati chiche kwa mwati chiche kwa mwati chiche kwa mwati chiche kwa mwati chiche Noi non impanti a casa, noi non c'erano neanche a casa, e non vogliono le caracose, se c'erano di tutto da lavorare loro, e cazzo lo usano a casa, e poi da niente loro. Se c'erano neanche tu a chi ti mandò, era da loro a tutto da lì. Se qua ti sento niente, se abbiamo un pezzo di tutto, se abbiamo un pezzo, allora se abbiamo più punte, tanti, o mi passa, o mi chiedi, a te curiosa, questo è il senso che noi non vogliamo scrivere. Evariste urugubunane neza kirabingo kiraza gukorwa. Oma kamusha mwiza. Nebyo ndashimiye nawe kandi ugerageze n'abandi bagenzi bawe mushyiraho kanyu turaza ku guhatanya namwe ibibazo tubikemura. Terjemahnya buat kerja ketika pencegahan yang hayat yang bangga. Kita kita sedang buat pasal itu tu. Jadi berkurang jauh ibu se. Bijak ibu jauh isi bukan berjuang kan ini diri saya. Jadi sedang biar jauh jauh jadi sangat terjemput yang buat sesi pes. Jangan buat dalam kerja fungsi yang beri yang buat kerja ketika dia beri waktu lagi bangko mah. Bahawa jadi yang kerja kamu. Yang pertama kita perlu beri usaha, walaupun jambatan mulai memasak dengan semangat tertentu. Hari kau punya semua usaha orang lain ini, jadi walaupun itu apa yang orang kira, hari kau ikhwan itu kita rasa, peribadatan ini kita mesti kami ini waktu orang ini dengan semangat kali ini, ini curang kita boh usaha. Yang pertama kita perlu kau beri usaha jambatan mulai sahaja buat. Jangan beri. Tunggu ini masa cuma cinti. Jangan beri masa cara orang ini, kalau hotel yarangiye haseye gutahwa gusa nanjye ntabwo nakumva impamvu itahatahwa niba ari igihe cyategereje ubu nzashaka umunsi ariko nshobora no gutahwa nahari nanjye nkazaba nza ahubwo nkifatanya namwe kuyikoresha ariko icyo nagusezeranya ko cyoroshye kuyikemura niba yarubatswe niba hari nicyo cyangombwa twakugira ikibazo kimwe kiri muri karere ka Nyagatare aho hari umushinga witwa RIPA umushinga witwa RIPA wubakiye abaturage ivomo aho ngomeye kugira ngo agere mu nzuri zabo uwo mushinga wa phase one yararangiye batanga amazi na nsibonahaniga ova kuri WhatsApp aho kugeza uyu munsi abaturage amazi bayaharimo mu cyumweru kandi akagwa akabagira ahenze ndetse hari izihe ngamba kugira ngo yuza uwo mushinga watangiye mwiza yo gufasha aborozi ukomeze kandi mu buryo buhendutse sawa urakoze Joseph uwo mushinga uzakomeza mu buryo bumwe cyangwa ubundi butunganye kugira ngo abatuye akarere n'aho ngaho handi bashobore kubona amazi meza y'abantu ari n'ay'amatungo Kami dapat fikir mengenai cara menyenda. Kami dapat fikir nampak mah hari
uburyo ikorwa ry'ubuhinzi cyane abanyamabuye ashobora gukoreshwa uburyo butandukanye ariko nta industry zone zibayo wenda ziba zabafasha muri ibyo bihingwa baba bahinze kugira ngo bibone umuntu isoko cyane ko hari igihe bibura isoko usanga birangiza ku baturage nabyo birumvikana tuzashaka uburyo bujyanye n'urwo rwego rw'ibikenewe rwose tubihashyire ndumva hari abantu benshi nakomoka aho ngaho nzi twafatanya nabo tukagira icyo tuhatangiza akamushya mwiza nawe nyakubahwa perezida mu badukurikiye abenshi harimo umubare munini w'abakunzi ba siporo abenshi muri bo bababonye inshuro zirenze bagiye kureba basikete bikaba rero byatumye hari abatangiye kwibaza igihe bazongera kubabona kuri sitade muri uyu mupira w'amaguru niho bigana nahereye ku mupira w'amaguru mbere ya basiketiboro itaraza ariko ubundi siporo muri rusange ndayikunda yaba basiketiboro voreboro umupira w'amaguru futuboro cyangwa tenisi basigaye hariho na kiriketi nabyo turashaka kuyishyigikira ndetse ku rundi rwego umukino w'amagare gusiganwa ku magare ndetse maze gutera imbere cyane nawo turifuza byose kuba twaha amahirwe baba bifitemo ubushobozi n'ubushake no kubikunda kugira ngo nyine iyo mikino yose izamuke igere ku rwego ndetse aho ushobora gupiganwa ku rwego rw'amahanga n'ikigo uko bimwe bimeze ubu ngubu kujya basiketiboro rwose nabonye umwanya kandi narishimye ko ushobora kujyayo nkabona aho bakina ndetse birumvikana ko nari nshyigikiye n'itimu y'u Rwanda akinaga n'andi matimu yakina y'u Rwanda akina u Rwanda kandi akinira hano ni ishema kuri twebwe kugira ngo inkunga gusa nkeya yagenewe kuba duhari ntacyo byadutwara aho biradushimisha noneho turi no mu nzira yo kubaka ibikorwa remezo bijyanye no gushyigikira za siporo zitandukanye harimo iyo arena wabonye bakiniragamo basketball na stade y'umupira w'amaguru iri iruhande rwayo arena ya basketball nayo kugira ngo muzi ko batangiye kuyivugurura kugira ngo yo ku rwego rwo hejuru kandi ishobore kuba yakwakira abantu barenze abo yari isanzwe yakira n'ibindi dushaka kuri njye rero n'ibyishimo kuba twagira icyo dukora cyangwa gushyigikira abari mu mikino ku buryo bw'umwihariko umupira w'amaguru futuboro nayo turaza kubikurikiranira hafi turebe nabo uko bashyiraho akabo bakakomeza gutera perezida reka tubashimire umwanya muduhaye ariko we nabaye nk'uganira uyu mwaka abanyarwanda tugana tubwira byinshi bagiye basigira natwe twigarutse hano hari byinshi badusigiye gorori yagira ngo yabyaye keza agira amajyambere nanjye nabyaye cyiza amajyambere ni cyiza kubera gukira impanga ndumva twaragize ibihe byiza mu giti cyacu gorori nanjye ndishimye mwebwe uyu mwaka wagendekeye gute ku giti cyanjye ubu umwaka wagendekeye neza cyane hari byinshi byabayemo ku muryango wanjye nanjye abana mfite ndababita muri abana ni nk'abo ndababyaye si wabona ababyaye rero barangije amashuri bari barangije mu mashuri ibyiciro bitandukanye kandi nabo ku rwego rutandukanye kubera uko barutana n'uko bakurikirana kugira ngo bahasigaye umwe nawe urangiza muri uyu mwaka utangiye abandi batatu ba mbere barangije
sunt muri bo muzico iuva surubar de naui vacheri Ivan sumasari nazile nu munani cine Ivan na vari itega mobiishi ceva ce iri monu moti ma gusa rugushimira ukaba babani babanye ku mpande z'ababyeyi bombi impano yahari n'ibindi byo kububakira nabyo birahari nagira ngo rero ku giti cyanjye ku bijyanye n'umuryango wanjye turishimye tugomba kubiyemeza kuri twe nk'umuryango byagenze neza ku gihugu biragenda neza no gukomeza gushimira byinshi igihugu tugeraho natwe tugeraho tukareba niba tutakora ibindi birenze bishyira hanze ntabwo twidagadura twenyine nk'umuryango twidagadura n'indi miryango kugira ngo urabizi ko iyo umwaka urangira hari imiryango myinshi ijya hamwe tukagera aho duhurira tukifurizanya umwaka mushya muhire tugasangira nabo haba hari abantu magana ibihumbi niko tubyizihiza ku bindi by'umuryango ni nk'ibisanzwe tuba turi hamwe iyo turi hamwe birahagije ibindi ni ubuzima busanzwe nta byo gukabya bindi bihari nyakubahwa perezida wa repubulika reka natwe dufate uyu mwanya tubifurize mwe n'umuryango wanyu umwaka mushya muhire wa 2022 murakoze cyane nanjye ubwo naboneraho umwanya ari mwebwe twagize ikiganiro n'abaturage batwumva cyangwa badukurikiye igihugu cyose umuryango wanjye abanjye hamwe nanjye nabo tubifurije ibihe byiza byo kurangiza umwaka turangije ndetse byiza kurusha umwaka tugiyemo w'ibihumbi bibiri na makumyabiri murakoze perezida wa repubulika murakoze buri wese mwadukurikiye mu itangazamakuru bitandukanye bya RBA tugize ubunani tubonye duhawe na perezida bwo kubakira muri sitidiyo zacu muri makumyabiri umwaka ugiye gutangira wakumenya uko abantu babitegereje igihe kirekire tubashimira rero baduhaye ibitekerezo tunababwira yuko saa moya hari urundi rurisho tugifite Gloria umukuru w'igihugu yaduteguriye ijambo riza kugezwa ku banyarwanda isoza umwaka reka turashimira perezida wa repubulika mukomeze kugira ibihe byiza dushimira n'itsinda rinini rya RBA n'abandi bose mwagiye mudufasha gushyira hamwe ikiganiro kikaba kibagezaho murakoze umwaka wa 2022 uzabere mwiza bakunda kuvuga uw'amatanuma